Umunota turamubona, intebe n'imiryango yose. Ese rebe ni hano n'izindi zisi, Ahubwo niba ari buduhogorera. Oya, nta kibazo. Ntabwo bita ndagushyira imbere, ayo bakubita ntabwo ni. Urabibona ute? Ejo ngiye kugura ibikoresho byanjye. Biba nk'ibi ubu nateretse natwe twese iyo tugahaha. Tuzi ngo noteri abahinde. Noteri se uragenda ubaza noteri, abantu bose ukeka ko bose ariko bamuzi na noteri. Kugoboka kagufi k'ubudirenze k'umusatsi utembera nyine. Hakuze ikarito umugabo wa direri. Ni kagufi k'agapitsi, ni gapitsi. Ngwino hano tubanze turi. Muri mu kiburika bw'abakinnyi yo kubara mumaze kwakira nabi, ndabona umuguzi wanjye ngiye maze kumvira wari ni benshi cuki gusa yongerera. Cyaze mbega inzu zirenze kuri mudugudu, se mudugudu aje kariya kagabo kandi katugendaho ahantu hose, ni nako ahantu hose ni uguhura, kaba kagenda kitereshwa ubushoti buke. Bari abana saba abajijwe. Umudugudu wajya ahantu yuzuye. Ndebera babajiga, reka mbyiyenzeho sha, ziriya ahantu hose turahura. Ariko mwebwe ahantu hose tuzajya dukubitana tuzi, noneho mwavuye mu bibanza mugeze mu miturirwa y'abaturage, tuze kukwiga. Oya, tuzari tuzanye hano, hari umugabo twari tuje kureba. Si biza kuri ya gahunda naraye nkubwiye, nakubwiye. Ndayibuka neza cyane. Nari buze kukureba rero muri uyu mugoroba, none mudugudu sha noteri twamubuze mwana tije. Aho uri kubyumva? None se mumuburiye se hariya hepfo se hakorera? Nawe wari umuzi wowe? Siya kibidiye ega, mwese mbabazi nuko mba nigira undi. Oya reka, ikibazo twebwe ushobora kuba umuzi, aho turangira ahantu atuye we n'undi usanga ukatamo hano. Turangire nyine. Turangira ahantu Turebe atuye. Ibyo ari byo, dore dore dore. Mba umufatikanyacyaha mu kugurisha ibibanza by'abandi. Ese no kuranga umuntu kugira umuntu. We ntabwo twabivuganye. Ndumva ari amafuti. Utangiye kutwinyima. Oya, hino yanjye mvuga n'abitsi nyine, mvuga n'abitsi. Tuzabitse none se uriya mugabo rero niwe twari wari kurangiza ibikorwa nyine twari twatangiye, akabidusoreza ibintu by'amakashe n'iki byose nyine akabidukorera, ubundi twe tugahita tuza nyine akamugurira ka gafanta nyine ka gafanta. Ubu hejuru y'inda nini ntangiye kugira, ugiye kumufatikanya cyaha ntariba, ariko ntawe umenya aho bwira ageze. Renza izo njaba imbere, urabona ko uri kuriya uriya y'inyuma y'iyi ngiyi, ukase hepfo ukazamuka ku masikariye hejuru ku muryango wa gatandatu wirimo. Ubu uracyabyibuka? Ukase hano ukazamuka. Muri iriya korodoro. Ruguru hari iyindi nk'izi ngizi. Urazamuka ku masikariye uko mwazamutse kuraje, urumva? Babyeyi. Kandi mbona nyine n'andi ameze nkayo. We nyine niko bimeze, ubwo urakatayo gutya uhite winjira. Hariya nyine ukata uzamuka wongera utambika wongera ujya. Ikibazo ndi no kubona amasikariye yose asa. Amasikariye. Wese umuntu aramenya ibintu zose tu. Reka amatwi wahagije. Iki. Ukasemo hariya urabona ko hari indi taje. Indi taje njye nabonaga iyi gusa. Ari inyuma iriyo. Kuno zifatanye iriya ni N'indi bikurikirana. Urazamuka ku masikariye hejuru. Urakata. Muri gatandatu. Ni gatandatu. Hariho n'amanimero. Mpera kuri iyi ngiyi kuko riri idafite nimero, cyangwa uhere kuri iri kuko ridafite nimero. Tekinoloji. Tekinoloji gusa nyine niyo tuzi igicucu nkaho mwebwe muragenda nyine mugiye gusa wibuke. Nyine wowe. Ubwo mugereyo, nanjye ubwo Ngo ndagiye. Nta kibazo ubwo. Nako genda, genda igende tujye Sawa. kureba uwo mugabo. Sawa, ariko niba bafata ntimuzavuge ko nabafashije. Eee. Sawa. Eee.